Uibu. Shanu kuri mbambona waranyanze. None se no kukwita bu ntabyo ubushaka. Iyo navuze wishu ntago byumva ubushaka ngo wibu. Nabyo nkumva wabyanze. None se nje mwita. Oh my darling, shanu kuri nyine. Narakubuza ariko byibuze wansuye uyu munsi. Ntabwo waza koko ngo ariko shyira wagahambo ariko umaze guhinduka she ubu koko kuki wambonye iyo mubwiye ngo utsure urirwaza ukirenja ibyo nuzabihoramo koko wagiye unsura ubumva nagukumbuye cyangwa nuko muri ino minsi mfite utubazo niyo mpamvu utakiza kundeba ndabizi hano hanze hari abasore benshi bafite amafaranga bandenze ariko nyine ninjye nakubonye mbere wagiye unyumva ariko man ubu koko nzira iki reka nkubwire niba warananyanze jya ubimbwira mbimenye nzi bantu bampereza amafaranga yanjye yose nagutaye kuva ku rwa kugeza ku musatsi siko bimeze njyewe ntabwo nabyihanganira imyaka tumara myitwaraho gutyo ntabwo ibyo bintu bizavamo ntabwo nabyihanganira ni ukuri ubusa uzakomeza unyuza hirya no hakuno ngenzicwa n'irungo hejuru yawe ntabwo bishoboka ntabwo bibaho urumva ntabwo ibyo bintu njyewe uzabyuza umbwira ngo nakubwira ngo nsura ugatanya ngo ubungubu ngo umubye wajya se nakabya se ibintu burimo ubona njye nabyihanganira uretse gato izi ni ibiki nubwo ubwa mbere mbonye umuhungu w'inganzwa mu kuruta imana uri gutereta cyangwa uri kugutereta none se wumvaga ndi guhamiriza ntabwo rero ndimo ndatanga ikibonezo mvuga niba byarakunaniye gutereta ugereka njye ngerageze ndacyafite umukunzi mbabona aho naho babuze ngo nta mukunzi urimo ngo nta mukunzi ufite rwose uzi njyewe mama mfite yewe mfite abakunzi n'udukunzi nimba wakunaniye mbwira ngo uhe umwe urumva ngo uve muri ubwo bukobwa budashinga ko nta mukunzi n'umwe ujya uguhamagara numva njyewe mpamagara umushyashya kugira ngo ubyumve njyewe wamuhamagaze mpamagara umushyashya nuko njyewe mpamagara umushyashya tuvugane mpitana na muguha kugira ngo ubyumve ndatana na muguha sina na muguma urumva hamagara nanjye turi kumwe oke tuza ntacyo reka nzima hamagara uri buze ko abibona nze nkwemeze sha wisa atarante uhora izi none imbere nze nkwereke we eya rosheri urinde ngo ndinde nonese ndi kukubaza ngo urinde ari uko nkuzi akuzi ko mutagira n'ubwenge ntabwo uzi umuhungu waraye guterise nijoro niwe uri kwibarishwa ngo ninde wa wundi uzagushyira mu rugo mukabyara n'abantu icyenda ntabwo ibyo bintu narambikubwira nijoro ntabwo ubizi akakubwa mwigize ibiti nuko namara n'amayinite asa nyine uwo ni umwe reka ngo uhamagare undi nubwo adashinga ntacyo reka nkumvishe undi si byo ubwo ntugaragaye tuza amahane tuza njyewe n'umwe ubunaniye ariko wowe ufite umwe njyewe mfite icyenda reka nkumvishe uwa kabiri uhamagaye ceceka nyine tuza aho gaciye wumve aro sheri ariko iyo nyita sheri hari n'ivuta ryawe nziza hako si nyine ababyeyi baba batagukora kugira ngo njye nzabigukorere ibyo birakureba yewe alo koga bibi iminsi na bumana si ni ibintu wanza ajya mu bibazo byawe nange byanjye bitarakemuka uragira ngo ngufashe iki ntabwo wumvishe yewe si babiri mama garundi se ah go komana irwo uhetse ngo guhabanje aho gukareka kuri rwuvuga ubwo busa bwawe uko twabibonye kuna cyo umaze kuroshya ibibazo nacyo basi mpumwe ariko nkume wa wundi umva rero nkubwira aho kangiye ngukubita umwana mwiza cyane urumva ukora imiti ibintu byose nibicamo nako narwo bizacamo kuko ni umwana uhora online ubu ngubu ngubu aka kanya nubu kimuvugisha tuvuze amagambo menshi shyiramo imibare icumi aho ngaho cumi njyewe rero kamubwire mbere yuko kugira ngo atazanakubenga kandi njye nzi ko aba yoroshye kamanze ngo detayizi urumva uwo mwana ahora online ukimuhamagara rimwe iyo uri umuntu igufite imitoma ahita aza noneho njyewe rero kanguhe nimero ariko uramuhamagara twicaranye shyiramo vovonye utamvuga ariko ahita asura umuntu kumusura aho gusohoka ugiye nko kuri toilette gatoya ugaruka yageze mu nzu shyiramo nimero vuba vuba kino shyiramo nimero oke irebe mo aho ngaho vuba hanze nyine muvuge nyine mvuge utamvuga tuza sha ntabwo nakuvuga se ndakwibagira eh yes baby girl nimero zawe ntabwo ntidusimpaye wigisize uwarwa kumasa kuza muri gisa kandi ukuremeye reba nk'ibintu uko usa wuga kuko sinongera ntabyo ibyo bantu hakubwira utekereza ngo umutima wagiye kuri uwo mukobwa
sinde busobanu cyaramutse mamagaye kandi rero namuha nago nakuvuze bana navuze ngo oromi nago de babuyumvishije nese nago yiza ese umukobwa usura abantu gutyo kumuhamagara urumva yarize wowe tuhuza amahanyu mamagaye yes baby girl Hermes the freshest ewana nitwa Patino numushero akana keza byataye nyine tubarambira ati abantu rutwe rwangase nyine waritse nyine umuntu narimaye ibihumbi bibiri nyine warumereye nabi ariko byarangije ase wumva nyine mutwe imbere akubwira urwara nyine nta mahoro nyine ushobora kuba utanze ko nyine urahamenye wamvuye imbere nyine Sharu urakana keza nyine tunaragukunze bya data. Cyane watuje nkabanza mvugisha umuntu. Nyihangana n'undi muntu ayimaye igihumbi nawe arabantu bamamereye nawe nyine mereza amafaranga. Ndakuvuna. N'umuntu wari ubivugiye hirya ntabwo ari njyewe. Mbese. Yese navuna umuntu ntanafite n'ibiro byinshi. Ahubwo mfite ibiro byinshi nyine kuko dukundanye nyine nagushyamira. Rero se ahubwo waboneka? Nyine urumva ntacyo we ngeraho none aho urumva umuntu utamikeya hahandi ko usumusa oya ntabwo ari njyewe rega ni umuntu uri impande yanjye ubusakuje ntabwo aba ari njyewe ubusakuje none urumva nyine ko usumusa andi fresh ugahita uza kundeba nta rebe nyine tuhande munsi y'umuhanda mpamvu ukomeye ntabwo ari njyewe ni uwo muntu warumbwiye ngo ntabwo ari njyewe ako ntacyo banguka witanze pasu za rukumviriza wacu cucu mwiteje agiye kwitaza neza ubwo ibiba byose ndaba nigaramiye urabizi neza arahitaza arahitaza neza cyane walayo ugiye guhita ndyo umucongola ariko ntuturavaho nga ibintu byose wankubize ntago navira ma ngumbesha kamanze ngiye ninyariza ubwo ubundi ntibyo bintu byo ngo ari ibintu nagukubise mu muro turisuremo nyuma ntari bikuze Sua dia que andou lá. Ah, tinha no bonde que nem um gatinho. Tchau, não sou José. O limonzo. Sabe que andamos para Caraga, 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 que vem no mar, o amuco, cara, chugusa, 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 Ndo daringa baga shipping ahandi. Mora kujyangwe kuva na kera niko nisanze. Mora kujyangwe kuva na kera niko nisanze. Sera mukunzi. Baba mwigize mute. Ngenda gukunda numva nanagupfira sha. No peace no stress. Kuko ndatandukanye. Naho wamera mora nipeta. Uzikome uze niki ndera none ayisaza we. Ndongo ye pose kandi nyiri numwana. Utarongora. Yubeke byizimiye we. Ninjire! Injira! Mbesha! Matanya ni kutura njiya! Surehi numwe! Surehi numwe! Oh no no! Utumye nshaka nyiri numwana! Ni smuti na gari fresh! Uwura tanga pasi ziza gutura! Teka nanjye ni kuna shatsa wu! Ijindu! Tumise nisa kwa wari! Waritse ngingendera! Waritse ngingendera! Wanditse wanditse ko nyiri umwana wanditse wanditse ngo wanditse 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 Yesu ngo Yesu ngo Yesu Yesu ngo Yesu wanditse nagiye na guko wanditse koko wanditse ntoya ariko wanditse koko wanditse Ndumwana, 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 ndumwana. Sibi kiturabire yakuru umwana. Umva, umva, umva,
Amakuru yanyu? Amakuru ni meza. Tubafashe iki? Bo ntago wandangira Karori umugabo w'inzobe ufite inkovu mu mutwe. Karori? Karori? Ahabonse? Ntago muzi? Eh. Okay. Nusi kusugenda. Sinahundi umuntu nakurangira no karitse ngenda iza ku Karori we simuzi. Ntahundi umuntu nakurangira. Oya, nje nshaka ku Karori mu gihe rero ntamubonye. Nyine mbose mbonye. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Umeze neza ariko biracamo ntamahoro. Eh, okay. Sho wambaye neza rero. Urakoze. Nta nugushaka kuwa fantasy? Oya fanta yanyu. Umva sinyi mvugiye. Ase kuri kwihuta. Ndi gushaka ko Karori reka. Amakuru asimuta se. Asumuta? Iya asumuta. Suru mu majyaro guruse. Rakando wo mu majyepfo ngiye. Eh, ako nubundi abanyarwanda riga bose barasaba buru mu majyaro guru cyangwa mu majyepfo bose bari bamwe. Sobe se turi bene kanyarwanda guza naje gushaka Karori kandi ndagiye. Numva simba se. Ase kuri kwihuta. Ubwo ngiye nkunda umuntu nta kintu na kimwe mpaye, nkumva ngenda mukunzura sa neza uri umuntu mwiza. Noneho he? Ne urasa neza kabisa. Nawe nakwikundiye uri umuntu mwiza. Bye. Umva se nusugiye ubu ngubu. Ubu ngubu ngiye gushaka Karori hano imbere. Gushaka Karori. Uko ngiye none ngiye gukora nk'umuvolontaire ka tujyane tujye gumushaka na Karori. Ngo mbishaka gumanga. Ase wacu tukajyana. Wa mugabe wagumye wawe. Wamba bari tukajyana ko. Ntabwo bishoboka. Kwamba bari tukajyana gushaka Karori. Oya. Nawe murajyana mujyana he. Gusa ubu ngubu sinari guhitangaruka mukanya. Urana harano ngiye. Umva rero nawe mada. Abagabo ni baba bari kuganira mujye muba muri muri sala. Yarari muri A1 injira cha injira ubugoro cyane uyu ahanga ngo bayina kugomba naba je tutanishiye yana ari umuteka arvafu okay genda nyine nsigare mvugana n'umuteka wewe ibintu byitengu mu mugabo ukamara kwezi kumwe biratatu kiba mu munzu zanjye ubabaze ase kumufasha ngumujoro w'ibigori umutekano nyine ngiye kuyatanga ngiye kuyatanga ese gutaza ko naza kutajyayo nje hehe ufata umutekano kandi nundi ariyo yanzanye inzu singiye urakoze papa koma musosi wandagara Zarimeze gute? Ameza tano umutekano nyakuru inzu nyishura. Oh la la nigendera. Ibyagore.
Thank you.